Nimba ukurikirana sinema y'Abahinde, warabibonye ko uburyo Abahinde bakoragamo filimi bwahindutse. Mu myaka yashize warabibonye ko filimi z'Abahinde zibandaga kuri drama, urukundo, ku buryo washoboraga no kuba wazireba ukarira. Ariko nimba urimo kureba izirimo gusohoka ubu ngubu, urimo kubona ko scene za action zirimo zidashoboka mu buzima busanzwe. Muri make, ntabwo zubahirije amategeko ya fizike. Nimba wararebye wo igice cya kabiri, wabonye scene aho Kabiri na Vikram baba barimo kurwana n'igisirikare hejuru ku ndege. Muri iyi scene hagaragaramo abasirikare barasa hasi, ariko ntagire isasu na rimwe ryinjira mu ndege. Ariko uyu Vikram umuyaga uza kumutwara yabuze umugozi, agafata icyuma akagitera mu ndege, akaba ariwo yifata, icyuma kigatobora indege isasu ritaritoboye. Si iyi filimi gusa irimo scene zidashoboka no mu buzima busanzwe, hari na Baaghi cyangwa Salaar. Nimba ushaka kumenya byinshi kuri iyi filimi wo igice cya kabiri na Baaghi 4, scene zirimo zidashoboka nuko bazikoze n'amafaranga zirimo kwinjiza cyane. Ko waba utazi iyi filimi Wrong Turn, dore ko iri muri filimi zahora z'ibihe byose ku isi. Izi filimi za Wrong Turn zagiye zikoreshwamo budget ntoya, zamara kugera ku isoko zikagenda zikinjiza akayabo k'amafaranga. Iyi ni nayo mpamvu yarinze igera ku bice birindwi byose. Mu bintu byatumye izi filimi za Wrong Turn zikundwa ku rwego rudasanzwe, ni uko ziriya cannibal zabaga zirimo zirya abantu, zabaga zifite umuryango kandi zigomba no kuwushakira ibyo kurya. Mu kubona umuntu, zabaga zibizi ko inyama y'umuntu atari inyama iboneka kenshi, niyo mpamvu zayiganaga uriya muhate wazibonaga. Niba ushaka kumenya byinshi kuri filimi za Wrong Turn, uburyo zinjije amafaranga ku rwego rudasanzwe, ibintu byagiye bibera kuri set n'ibindi bintu bitangaje utaruzi kuri iyi filimi, jya kuri YouTube wandike Sumogari. Infinity War iri muri filimi ku isi zinjije amafaranga menshi kandi z'ibihe byose. Ariko hari akantu kamwe ushobora kuba utazi muri scene ziri muri iyi filimi. Niba wararebye iyi filimi, wabonye ko scene nyinshi Thanos aba afite amabuye amwongerera imbaraga nka Infinity Stone. Ba director b'iyi filimi bibazaga ukuntu abantu bazabona ko Thanos aba afite imbaraga mu gihe scene nyinshi ziwe aba afite amabuye amwongerera imbaraga. Nibwo base bapanga iriya scene wabonye Hulk arwana na Thanos, Thanos akamukubita mu buryo bworoshye cyane. Iyi scene bari bayipanze kugira ngo bereke abantu ko Thanos afite imbaraga niyo yaba adafite amabuye akoresha. Tubwire muri comment indi filimi wumva twazakubwiraho. Korea iri mu bihugu ku isi bifite série ziri mu bwoko bwa drama ziri ku rwego rwo hejuru. Buri uko urebye filimi zabo, uba ubizi ko byanze bikunze ari buze kuzamo inkuru y'urukundo hagati y'umuhungu n'umukobwa. Uku gukina filimi z'urukundo cyane byaragiye bigera ku rwego ku buryo gukina filimi hano muri Korea bisaba no kuba uri mwiza ku isura bigaragarira buri wese. Ushobora kuba ufite impano ndetse unafite amafaranga, ariko mu gihe udafite isura ishamaje, haba hari amahirwe menshi y'uko utari buze gukina uri main actor. Iyi ni nayo mpamvu usanga abakinnyi benshi bakina zino série zo muri Korea uba usanga barabanje kuba aba model, aba influencer ndetse n'abahanzi. Niba unareba filimi zabo cyane, ujya ureba ko bakinira ahantu hasa neza, banambaye neza cyane. Uku gukinisha abantu bafite amasura ashamaje cyane no gukinira ahantu heza biri mu bintu bitera depression y'urubyiruko rwo muri Korea, cyane cyane bamwe baba bafite amasura babona ko atazigera acuruza cyane. Gusa nabo kubera gukinisha abantu basa neza cyane, bituma abantu hirya no hino ku isi bakunda série zabo.